boss yarangaha ari kumwe n'umusore twa Olivier hanyuma abwira Olivier ati Olivier kora isukuva vuba kuko ndashaka ko abakiriya banje bose baza bagasanga hasa neza. Olivier avuga ati rero rwose ngiye gusoza ariko rero ntibagirwe gukora muri douche ndetse no muri toilette tubushize ntago hasaga neza. Boss abwira Olivier abwira ati umenye ko uzakora kano kazi hanyuma umusore avuga ati n'umudirega boss kano kazi ndagakunda. Umugabo arambwira ati urashati n'umudini ko kwiri ati nta kandi kazi washobora. Hanyuma ku rundi ruhande Olivier yari yazaniye impano umusheri we. Umusheri arambwira ati rwose ndikumva nishimye ati rwose nakubeshye ati cyo wazanye ndabizi ndakiza ati nushake kuntungura ati ndabizi ko hano harimo bag ati kandi niyo nashakaga. Hanyuma Olivier abwira sheri we ati rwose ugiye ikibazo genzajya ngo icyo ushaka cyose. Aho kanya gifungura umukobwa yambwiye ati njyewe ntago nagi bag nayemera ati nabwiye ko nkunda ibintu bihenze ati bag rwose irahendutse ati ntago byakunda. Umusore yambwiye ati rwose Lauren umukobwa yitwa Lauren yambwiye ati ihangane rwose bizi ko nkunda turabizi ko turi kumwe atariko ngusezeranyije ko umunsi business yanjye izaguka nzakugurira ikintu cyose ushaka nzagura bag ihenze nzagura imyenda ihenze. Umukobwa yambwiye ati kugira ibyo bitekerezo byawe by'ama business ati ndabizi neza ko business yawe itazatera imbere ntago izazamuka ngo ikore. Umukobwa yambwiye ati rwose nakubeshye mbere aya mabag ntago nyashaka ati ariko sibyo nibyo ngibyo ndanashonje ndumva twajya kurya ukagenda ukangura ibyo kurya. Bajanga mu modoka kugira ngo bagende hanyuma Olivier abaza umukobwa ati se urashaka kurya iki? Ndashaka kurya ibiryo byiza hanyuma narangiza nkanywa na wine. Ariko nandi murekereza nta kuntu twajya ahantu hadahenze tusundi se watsinga kugera muri KFC. Atariko uri umusazi njyewe ndi umukobwa wo kujya kurya zira nkoko nti ntaho najye rwose ntago najya kurya bya biryo byo muri KFC. Umusore yakije imodoka kubera ko yari yahaye igitekerezo umukobwa byanze hanyuma yakije imodoka yanga kwaka yanze kwaka wa mukobwa ngo ati sibyo mbamubwira se ati ndebera nk'ubwo bw'imodoka yanze kwaka ati kandi ntago nkunda zino modoka nshaka imodoka nziza zisa neza. Umusore ambwira ati rero reka mubwire genda kucambwira ati business yanjye nitera imbere rwose nzakujyana aho ushaka hose. Umukobwa arambwira ati mva mubwire ibyo bintu bw'igiciro nyinshi ati mbere ibyo bitekerezo ntabwo mbishaka. Ziza amahirwe imodoka iraka mbese ubona ko bimushimishije avuga ati none ubu ngubu reka mubwire ihangane no kurinda kwinginze ihangane ibintu byose ngiye kubishyiramo imbaraga. Umukobwa arambwira ati mva wikora nk'umuntu wahombye ati ntabwo byakunda ati ibyo bintu by'ama business yawe ndabizi ntabwo bizatera imbere. Baragiye bajya kurya ndagira ngo usabe umwande subscribe hanyuma uyisharinge n'inshuti zawe kandi ujye wibuka kutureba. Hanyuma wa musore yari ku kazi bose arambwira ati shati noneho urahembwa ati wahembwa bwa mbere ati noneho atubonye amafaranga ati yo sheke rwose. Hanyuma umusore arambwira ati man amafaranga ngiye kuyaguramo ibintu ndi buze guha umukobwa dukundana. Hanyuma umugabo arambwira ati mvabwire nta mukobwa n'umwe ukunda umusore ukennye ujya kumwemeza ku mafaranga make wakoze hanyuma ndashaka ko uzaba umukire ugakora ibintu birenze nibwo uzajya mu rukundo. Umusore arambwira ati rwose nzakora ibishoboka byose. Wa mukobwa yaje kumureba aje gusura sheri we yishimye ambwira ati se bimeze bite? Hanyuma umusore arambwira ati ndishimiye ko uje kundeba. Aramubaza ati se noneho iyo bag yo wayikuye hehe? Umukobwa arambwira ati njyewe nabwiye ngo ngure bag urabyanga ati none rero njyewe natangiye kwitaho ati mfite umuntu wanguriye bag ati kandi irahenze. Umusore yanga kubyitaho arambwira ati rwose nishimiye ko ufite bag ushaka ati ariko wakwicara hanga tukaganira. Ako kanya uwo musore yahise atangira kumuporopoza arambwira ati sheri tumaze igihe kinini dukundana nifuje ko twabana mu buzima bwose ntabwo ushobora kwumva uburyo nabona gufite ati biragoye kuba nabona gufite ati mpamvu ushaka ko tubana mu buzima bwose. Yahise akuramo impeta amubaza niba yakwemera ko babana. Hanyuma Lauren arambwira ati si ikindi giki arambwira ati muranyinisha ati njye ntago rwose kano kameta gahindutse gutya ntago nakemera. Umusore arambwira ati ndabizi yahindutse ndabizi ko itarenze ati ariko reka mubwire ndakwinginze ndagusezeranya ko nuramuka wemeye ko utubana ukanyihanganira business yanjye nizamuka nzaguha ikintu cyose gihenze nzaguha amazahabu nzaguha n'ibintu byose wifuza. Umukobwa arambwira ati sasa ngiye ibintu by'ama business warambwira ntago bizagira ute ntago bizazamuka ati none n'ikindi ntago ngiye nabana nawe uri umukene bigana gutya ati ikindi ntago ngewe intoki zanjye zanjyaho ikintu kitari diyama. Rero reka mubwire
mfite umusheri witwa Tom ati niba ugiye kuhindura ubuzima bwanjye ati naho wowe byarakunaniye. Umusore bakimubwira Tom yahise avuga ati Tom ninde? Ndavuga ati umva se nabonye ndi mutomo, uwo mutomo ni umuntu mwiza n'umuntu ufite amafaranga ugiye kunyitaho akajya ngurira buri kintu cyose. Ati ntago nigize numva nakundana n'umuhungu umeze nkawe, ati iyo mbimenya ko utazatera imbere ntago byari kuvamo. Ndavuga ati wakwihanganye koko. Umukobwa aramubwira ati ntago bikunda, ati ndananiwe, ndarambiwe, ati nyine uyu mugabo nyamugabo uzampaza ibyo nifuza byose. Rero rwose amahirwe masa kuri business yawe, ati cyose cyo nuko business yawe itazatera imbere, ati ahubwo bye ntuzongeye kumamagara uviye mu buzima. Umukobwa yahise agenda, umusore asigaye angambwira ati rwose rero ni wakwihanganye. Ubwo yahise agenda amusiga wenyine, ariko Lauren buriya yarabaze nabi kuko Olivier yari afite business. Ubwo yaje ahangaha ajeje gukora, arimo boss amubwira ati se atiko Olivier kakazi karimo karakunanira, urimo uraza ukerewe, bite bimeze bite? Nti cyambere ejo ndi warakererewe, n'uyu munsi uraje wakererewe, turi kumva byavamo. Ahangaha rero ntabwo kano kazi bizakunda. Umusore arambwira ati rwose ari byo nende gukora byatumye ntererwa. Umugabo arambwira ati mvambwire ibyo ngibyo ntabwo biza muri business zanjye. Arambwira ati ngenda kwirukanye. Umusore ngo turanyirukanye. Umugabo arambwira ati mva mwana wibitindaho, ngiyewe nakubwiye ngo muri business nta mikino ibamo, business yanjye ntabwo waza kwikiniramo. Undi arambwira ati turakoze kunyirukana, ati umunsi umwe nzagaruka ahangaha, kandi naje mu kazi nzagaruka ahangaha nje kugura inyubako yose n'ibirimo byose. Olivier yaratunguye arababara kuko bari bamutengushye bamutaye kuko azi ubukene, ariko wa mukobwa we ku rundi ruhande yari ifitiye undi musheri bamaze kubona nawe umukire, kumbi ni bossi wa Olivier, kandi wibuke ko yanamwirukanye yamuhaga amagift ahenze, ibintu bihenze, ariko Olivier ntiyacitse intege, nibwo yaratangiye kwita kuri business ye. Hanyuma nyuma y'igihe kinini yaje kubona wa umukobwa muzima, umukobwa agomba gukundana, amufasha gukora buri kimwe cyose. Lauren yaje gusura wa musore bakundanaga ari Olivier, asanga ari kumwe n'undi mu girlfriend. Hanyuma ubuzima nibwo bwatangiye, Olivier yatangiye kugira ubuzima bwiza, business ye iragafatira zamuka, tangiye gukorana n'amakampani akomeye. Mu by'ukuri yabifashwemo n'uwo mukunzi mushyashya wemeye kumuba hafi, amuba hafi nta kintu yari afite. Ako nyuma y'igihe kinini nibwo Olivier yaje gufata umusheri we ari we Rose, hanyuma aciyeho afite bag. Wa mukobwa yari gufatira ifunguro wa kera wa mu ex we, ahita amusuhuza ngo ati isi ntabwo uzi ko duherukana kera. Hanyuma rero nabwira Olivier ati sha turasa neza. Arambwira ati se izo bag ko mbona zihenze, ati arabona inzizane yangaha. Hanyuma ati sha ati se ati twaraburanye taciye igihe kinini tutavugana. Umusore arambwira ati nyine ubwo byabaye ngombwa ko tuburana. Ndamaze ati se iriya modoka ni yawe? Olivier ati ni yanjye, ati nta nubwo yonyine mfite. Amaze ati sumeze neza. Umukobwa arambwira ati sha kureka gutekereza byarananiye. Hanyuma Olivier arambwira ati ntabwo ibyo nabyumva, ati ntise wa muhungu mwakundanaga byagenze gute umwe w'umukire? Hanyuma rero arambwira ati byararangiye, ati byarangiye dutandukanye. Ati sha ati genda nibuka ya meta wanyanditse, ariko se buriya nta kuntu ako kanya umukobwa ukundana na Olivier abaraje. Nuko Olivier atavuga ati uyu mubona, ati ngo yitwa Rose, ati uyu nawe yitwa Lauren, mbese arimo abapresenta. Umwe ati twigeze gukundana aho kera. Hanyuma Rose abwira Lauren ati nishimiye kubana nawe. Hanyuma se wabonye ndi mukobwa mukundana? Umukobwa atavuga ati ntabwo ndi girlfriend, ahubwo ndi fiance, kuko Olivier yarampropoje amanyambika impeta y'urukundo, ati turenda kubana, nubwo ko birenze. Hanyuma arambwira ati nabwiye Olivier ko bitewe n'ukuntu twabanye mu bintu ubuzima bubabaje agomba kujya nyitaho kuri buri kimwe. Bamwiriyeho arambwira ati se ubu twagenda tukajya gusangira muri ya hoteli ihenze, ati ni ukuri ngomba gusangira nawe. Hanyuma arambwira ati Lauren byari byiza kubana nawe, bahita bigendera. Bavuye muri hoteli, basohotse bamaze kwiyakira, bamaze gufata ifunguro, baza berekeza ku modoka. Bageze abona ko urukundo ari rwinshi bakundanye. Ako kanya rero natagira ati ariko ubundi ntabwo nibaza ikintu yaba yarandushije. Umaze ati byanya byo ntabwo uzi ikintu yakurushije, ati yaranyizeye, ati urabona igihe cyose wanze naguhaga bag ukayanga, we namuhaga bag yari yose akaba yakiriye.
hanyuma ikindi we yabaga ahari iruhande rwanjye, we yashatse ko amafaranga yanjye makeya nyakira muri business kugira ngo zamuke. Ariko wowe iyo wandakariraga ko nakujyanye kujya kugura ibiryo bihenze n'ibyo kunywa, Roza we yabazwa yuko namusohokanye namujyanye ngo kujya kurya. Ariko we yumvaga ashaka ko yagumye iruhande tugateka tugasangira ibyo mu rugo. Wowe iyo wanze impeta naguhaye ngiracitse, Roza we yari ahari buri gihe cyose kugira ngo amfashe business zamuke. Hanyuma nimara kuzamuka ubu ngubu nemereye kumugurira impeta ashaka yose uko yenze ko yamfashije. None wowe ntiwigeze unyizera, ariko we yemeye imbaraga zanjye tuzihuza neza. Ati ubu ngubu nemerewe kumuha icyo cyose yifuza kuko amafaranga yenda afite. Sasa rero wowe reka twigendere, twari twishimiye kubona, byari byiza kubonana nawe.